wayinezererwamo, ndi kuvugira isi. Watunga ugatunganirwa, byanze bikunze umukozi aza gutwara umugeni. Hari abazasanga barasinziriye, hari n'abazaba bakiriho. Hari abo Yesu azasanga barasinziriye bitiro bikabumburwa, hari n'abazasanga bakiriho. Wayinezererwamo, wayishimiramo, watunga ugatunganirwa, byanze bikunze umukwe niba uzi ko wakowe, umukwe azaza gutwara umugeni. Izo nyigisho ngibimbamo ibitabo bitatu: imirimo myiza n'ibindi. Ibyo nivuga butumwa byaterwa n'ikimana yaguhaye. Agakiza abantu bakese umwami, inyigisho imbamo cyane kugaruka kwa Yesu. Haleluya, Yesu azaza. Haleluya, umwami azaza. Intabwa zica gahunda, nukuri kose azaza. Nabwiye abantu ngo indorerwamo, kumbonera mu ndorerwamo y'ibitangaza, ku Giporoso indorerwamo y'ibitangaza, aho abantu babonye hose indorerwamo y'ibitangaza, mu masaro, mu ngo z'abantu, ngo mama tumukunde ntutaye utandambitse biganza. Iyo ndorerwamo y'ibitangaza, iyo ndorerwamo y'ibitangaza, mu ndebere mu ndorerwamo y'agakiza. Bitangaza bizashira, kandi gukoreshwa ibyo ngibyo ntabwo ari yo viza naho wahanura inka zigatinyana pe, ugahanura uwo mwanya bigasohora. Tagakiza zero, urakorera inyuma ya zero. Nongere nsubiremo ijambo rivuga ngo umuntu yabajije Imana ati ko bahanura bigasohora kandi arabasambanyi, bagahanura bigasohora ari inkozi z'ibibi, bakabwiriza inka zigatinyana, bakora ibyangwa n'Uwiteka. Abwira Imana ati pa, nsobanurira. Hari ibisubizo bibiri. Imana yaravuze ngo ibitangaza byose siko biva kuri njye. Ibyo bitangaza byose mubona siko biva kuri njyewe. Kabiri, mureke bampa imibyizi, kuko nta muntu washaka kuguha umubyizi ngo umwangire ko aguhereza umubyizi, ariko ijuru ntaryo bazabona. Reka bampa imibyizi. Ikindi, bahinduke ibiraro abandi bambuke. Ikiraro ntikivaho kiri, ikiraro cyambutsa abandi. Ntabwo nshaka kuba ikiraro ngo mama tumukunde hano nikoze mu bikini bakizwe nsigara indi kiraro. Mureke ibitangaza byose igisubizo siko biri kuva ku Mana. Kabiri, mureke bampa imibyizi, kuko ntabwo umuntu ashaka kuguha umubyizi ngo umwangire, ijuru ntaryo bazabona. Gatatu, mureke babibiraro abandi bambuke, babibirara abandi bambuke, ariko bo ntibazigera bambuka kuko ni ibiraro. Inyigisho nubona mpagaze hano rero, ijambo rinzanye ni ryo kubaburira nyine. Ijambo rinzanye uwumva yumva icyo umwuka abwira amatorero. Uyu munsi mufate amakayi n'amakaramu mwandike, nimumara kwandika n'icare. Mufate amakayi n'amakaramu mufate note. Ijambo rya mbere nabwiwe, Imana yarambwiye ngo umva nkubwire, iki gihe murimo, bamwe muri iki gihe bakwiriye kongera gukizwa. Bazimana ngo nguki? Bakwiriye kongera gukizwa. Bazimana ngo kubera iki? Kuko baraguye. Bakwiriye kongera gusubira ku rufatiro. Irambye ngo abantu nibisuzume, irambye ngo abantu nibiyinire,
irambwira ngo abantu nibi bega. Hanyuma nibamara kwisuzuma buri muntu wese afata icyemezo. Abantu nibongere bakizwe kuko baraguye. Imana irambwira ngo abashumba baraguye, abahanuzi baraguye, abavuga ubutumwa baraguye, mu ngeri zose baraguye, ingeri zose. Abashumba abarevera baraguye, abantu baraguye, abaki baraguye. Ntavuga amatitire ugasanga binkozeho, dore kamera irahari. Kavuga ati uravogera titire yanjye gute? Ndavuga iyanjye nge ndirevera, izindi zo hejuru ntazo mvuze. Icyo batandega bakavuga bati wavogereye amavuta, ngo muri iyi minsi ni ukuvogera amavuta. Ariko baraguye, nge mvuze titire mfite y'uburevera. Ibyo hejuru ntabwo batajya kundega muri ribu, bakavuga bati tuvogereye amavuta. Irambwira ngo birakwiye ko bongera bagakizwa. Baraguye tatinze. Nabajije Imana icyagushije abantu. Imana irambwira ngo reka nkugure icyatumye bagwa. Imana yambwiye rero ngo uyu munsi genda umbwirira abantu ngo hari ibintu byatumye abantu bagwa, abahagaze nabo birinde batazagwa muri iyo mitego. Reka nsubiremo. Genda umbwirira abantu cyatumye bagenzi babo bagwa cyangwa se babanjije bagwa, birinde nabo batazagwa muri iyo mitego. Kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo nuhagaze yirinde atagira ate adahananduka. Nicyo cyanzanye. Ubyumve cyangwa ubyihorere. Somera amagambo ari mu byahishuwe. Somera amagambo ari mu byahishuwe. Baraguye, bashumba baraguye, barevera baraguye, bahanuzi bagushije amazuru, baririmbyi baraguye. Umva ingeri z'abantu bamwe na bamwe, si bose ariko urufatiro rw'Imana ruracyahagaze. 22:12 ibyahishuwe Yohana bice 22:12. N'amagambo avuga ngo dore ndaza vuba. N'amagambo avuga ngo n'amagambo ngororere buri wese bikwiranye n'ibyo yakoze. Soma ibyahishuwe 22:12. Dore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ntabwo Imana izibeshya we, ntabwo bishoboka. Byanze bikunze ibyo wakoze nibyo bizakwereka inzira ugomba kunyuramo. Subiramo. Dore ndaza vuba nzanye ingororano. Reka mvugire imanutse. Ijambo ry'Imana rivuga ngo murabikora kabihorera mukagira ngo mpamwe namwe, ariko mu gihe gikwiye byose nzabishyira ku rutonde. Ntabwo Imana izibeshya. Byanze bikunze buri muntu wese azagororerwa ibyo yakoze. Ntabwo Imana ishobora kwibeshya. Murabikora nkabareka mukagira ngo mpamwe namwe, mu gihe gikwiye nzabishyira ku rutonde. Subiramo. Dore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Uko niko kuri. Exactly. Vrai, vrai, très vrai. Ntabwo Imana izibeshya. Même les vrais jumeaux zino hanga dukunda guterana hano cyo kwibeshya no kumanga. Ntabwo bibaho. Ntabwo izibeshya ariko ijambo ry'Imana rimanutse mpagaze hano murabikora nkabihorera. 1, 2, 3, 4 burya irabihorera ariko nta kitazi mujye, kuko Imana iragoragoza. Niba hari umuntu reka nyita umuntu, niba hari ntabwo nayita icyo ngicyo, niba hari umuntu nabonye ugoragoza, Imana iragoragoza pe, ifite umutima ntazi. Bitabaye ibyo wajya ubona mu muhanda ukabona umuntu yikubise hasi avuye muri rogi, ukabona yikubise hasi, tukabaza Imana ngo ko yikubise hasi bigenze bite? Imana ikavuga iti kano kanya avuye muri rogi, niyo mpamvu mukubise. Irihangana
irihangana njye nayo bukwiteye. Ibyo tubonesha amaso tukababara, ibyo tutabona bingana iki kandi ibona. Hari umuntu uheretse kumbwira ati mama tumuku, wowe ntabyo uzi, ubabona kuriya abantu hanze n'abapagani. Ni umuntu uheretse kubimbwira, arambwira ati ntabwo nakwirirwa nkubwira amakuru menshi n'abapagani. Arambwira ati uko basa kuriya abanywi b'inzoga. Hari uwo mbonye numva abanywi b'inzoga, ndamurebye numva riraje. Abanywi b'inzoga, abajura, abasambanya, ababeshyi. Uwo muntu yarambwiye ni umukristo wa hano, yarambwiye ati wowe ntacyo uzi, ntabwo abantu bazi, ubabona kuriya mu rusengero hanze n'abapagani. Reka twihute kuko mfite amagambo menshi nabatumweho, kuko uwumva yumva icyo umwuka abwira amatorero. Igihe cyose uzabona mpagaze ku gatuti nzabanyazanyama ubutumwa buri special. Nge ntabwo ndi umuvuga butumwa ko muteri, uretse ko umushumba impano yose akoraho, ariko propromandi ntabwo ndi umuvuga butumwa ko muteri. Ubonye mpagaze ku gatuti uzamenye ko nzanye ubutumwa budasanzwe. Imana irambwira ngo reka nkubwire impamvu abantu baguye. Icyambere twihuze mwandike. Imana irambwira ngo ugende bambwirire abaguye bagushijwe n'ibi ngibi, ugihagaze yirinde nawe atazagwa muri iyi mitego. Nusanga ugihagaze wirinde ibi bintu ngiye kuvuga utazagwa mu mutego. Icyambere cyatumye barokore bagwa, kurangara. Iyo utabaye maso niyo uri mu rugendo, utari maso urasitara. Iyo uri mu rugendo ntube maso urasitara. Tuvuge wenda ngiye muri koridoro, tuvuge ngiye muri koridoro ndi kugenda gutya, narangaye ndi kugira gutya, rahira ko nagira hara ntarasitara. Kurangara. Nababwiye ngo iyi koridoro ndimo kuyigendamo, reka ndebe inyuma se ndangarira ibi cyangwa se ndangarira ibiri hirya, ndangare gutya, rahira ko nagira inyuma ntaragwa. Iyo uri mu rugendo bisaba kugira ngo urebe aho ujya. Umuvuga butumwa warangaye asigara kabakaba. Umunyamuhamagaro warangaye hatakazi yerekwa. Samusoni yazize kurangara, yarafite imbaraga ngo yafata Gideon akayitanyaguza mu masegonda. Dalila amumaraho imbaraga. Sinjya gusobanura muri Bibiliya, ndajya vuga ingingo ni Kinyarwanda, ubundi mwuka wera gusobanurira. Samusoni yazize Dalila. Samusoni yazize kwikubana na Dalila. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, kane mwuka wera musanga. Mwuka wera mubwira ati warekuye, warekuye, rekada, warekuye, rekada, warekuye, rekada. Imbaraga zimushiraho. Kandi icyo nzi cyo nuko mwuka wera aburira. Uretse ko kwiziba amatwi, mwuka wera aravuga. Warekuye iyo nshuti, warekuye mu mudaho, warekuye, rekada. Samusoni watandukanye na Dalila, rekada. Igihe kiragera Dalila aramwogosha. Samusoni wari umunyembaraga asigara kabakaba. Kurangara. Ndihuta cyane. Amen. Haleluya. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Ariko Imigani 4:23 andika Imigani 4:23 tudasoma. Namagava avuga ngo ririnde umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa,
iby'ubugingo niho bikomoka. Umuhanga mu bukristo arinda ubugingo bwe, abera amaso ubugingo bwe. Uwo ni umuhanga. Migani utumva abaze mugenzi we. Imigani 4:23 ni amagambo avuga ngo rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, iby'ubugingo niho bikomoka. Reka nze mbabwire, mu mutima niho ruzingiye. Kugira ngo waguruke ujye ku Giporoso bitangirira mu mutima. Kugira ngo waguruke ujye kumusura bitangira mu mutima. Physically nta muntu wakubona ngo abone kuri kubitekereza. Physically nta wakubona ngo abone ko bikurimo. Bitangirira hehe? Hari uwavuze ngo umutima uruta ibintu byose gushukana. Imana ishimwe. Ariko uwumva yumva icyo umwuka abwira amatorero, irambye ngo genda ubaburire bamenye imitego bagenzi babo baguyemo baguye. Uhagaze nawe yirinde atazagwa muri iyo mitego, kuko ntaho Satani atarasimya. Nubwo yaba bishop akaba regional, Satani ntatuma atamugabaho ibitero, ntibishoboka. Nubwo waba umunyamasengesho. Ariko reka mbabaze, Satani wagerageje Yesu mu minsi 40 mu butayu. Satani akamwigerereza akamubwira ati niba uri umwana w'Imana abwiriye iri buye rihinduke. Ni wowe atagerageza? Uri giki? Uri giki Satani atagerageza? Satani wagerageje umwana w'intama ari mu y'iminsi 40 jours. Wowe utamara n'igice cy'umunsi usenga, ni wowe Satani atagerageza. Utashobora no kumara n'igice cy'umunsi utariye, ni wowe Satani atagerageza. Ufata yingahe? Ushoboye yingahe? Wowe udashobora no gufata igice cy'umunsi ngo uvuye uti kuva mu gitondo kugeza saa 8 nta kintu ndi bufate kubwa gahunda zo gusenga, niho Satani azatinya. Wagerageje w'iminsi 40 mu butayu. Rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa. Kandi muri za tarimeze mu isi, umutima w'umuntu byose niho ruzingiye. Kandi niba ari ikintu gishaka gushukana nabi, ni umutima w'umuntu. Kabiri cyatumye bagwa. Icya kabiri cyatumye bagwa, irari ry'ibyisi. Irari ry'ibyisi. Reka mbabwire, gutunga ni byiza, ariko irari ni icyaha. Reka nsubiremo, navuze ngo gutunga ibyisi sawa, ariko irari icyaha. Irari cyane kurarikira ibyo udashobora kubona ni icyaha. Riratwita rikagira gute? Ni gute wakenera wararikira ibihumbi 800 uzi neza ko nta nzira zo uretse kuba wasenga ukabwira Imana ngo Mana wankorera igitangaza, birashoboka ukarindira. Ariko ni gute uzakenera kwambara umwenda w'ibihu? Ni gute uzabuhembwa 200? N'urugero uzabuhembwa 200, kambaho urugero 200 niyo uhembwa agomba kuvamo ibintu byose. Wambara umwenda w'ibihumbi 100 ngo hari uwo wabonanye umwenda w'ibihumbi. Ipiganwa ryateye ryo muri iyi misi, ipiganwa ry'ubutunzi rigushije abarokore. Nanjye ndashaka kumera nkawe. Uzira suruseze aho akurura hazi. Niba ushaka kumera nkawe, uri wese nta munsi n'umwe uzajya nk'undi, ni wowe. Hari ikintu bita ipiganwa ry'iyi misi. Uba iyo abantu umuntu ajya kuri YouTube agasabya mugenzi we kugira ngo abone views, akamubeshyera kubera views, amafaranga, ubwo se icyo atakora niki? Hagatuka umuhanuzi mugenzi we tout simplement kubera views, nyuma akagaruka akavuga ngo navugaga ibinyoma naramubeshyeye ambabarire. Tout simplement kubera icyo gihe yashakaga views, amafaranga. Umva, ibintu by'ubutunzi biratabana ku gasi. Kandi mbabwiza ukuri, ubutunzi burahagiza abantu.
uriya murangira niwe wavuze ati ariko ishyano ryaraguye. Aravuga ati izo vizi mushaka zirabakoze ibara. Ikintu bita guhangana mu butunzi, irari ry'ibyisi. Nta muntu n'umwe uzamera kawe, nawe ntuzamera nk'undi, ntabwo bishoboka. Muvukane muri abantu 8, buri wese afite destin yiwe. Mugendane muri inshuti magara, bihorere, buri wese afite destin ye. Sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda. Buri wese afite igeno rye. Ngo nuko mugendana mugomba kwambara ibisa, nuko mugendana mugomba guhuza, nuko mugendana inkweto zigomba kuba zimwe, nuko mugendana aragura nanjye ngugure. Uzagwa ruhabwe, uzagwa ruhabwe, uzakora ibara, uzanyura inzira zitarizo. Bamwe barabisambanira, bamwe byanze bikunze kugira ngo amere nkawe. Danje domoro ahangaha abarakora barahasigaye. Ko mugendana ibisoro ibyo bigomba kuba ibyanjye. Kubera ko mugendana aguze imodoka nanjye ndayigura. Kubera ko mugendana aguze ikibanza nanjye ndakigura. Kubera ko mugendana asakura nanjye ndasa nawe. Umva, muzagwa ruhabwe. Muyane magambo muzanyura inzira za panya kandi zizatuma mugwa. Ajye mu madeni, ajye mu madeni. Narangiza kujya mu madeni ari umurokore, icyo bita kujya mu madeni abaye umwambuzi. Ajye mu madeni kugira ngo amere nk'abandi. Amadeni aramucanze abaye umwambuzi ruharwa. Baje kumundegera, baje kugira gute? Baje kumundegera ati mama tumukunde namukopye imyenda 8. Namukopye imikenyero 5, mukopa amashakoshi 3, mukopa amasaha yo kwambara 4, mukopa ibinibi. Mama tumukunde munyishyurize. Urinda kwikopesha isaha n'umukire wo kurya. Utambaye isaha ku kaboko ntabwo wagenda. Utambaye isaha ntabwo wagenda. Zanzira za panya, inzira zidasobanutse, byanze bikunze. Iyo wageze muri izo nzira zidasobanutse kugwa biroroshye. Iyo wagize irari ryasumbye agakiza kugwa bigize gute? Irari ryasumbye iki? Agakiza kugwa biroroshye. Iyo irari ryasumbye agakiza kugwa biroroshye. Icya gatatu, piganwa ryateye. Ya wambaye ni mushya yambaye, njyewe narumiwe rwose. Tuzahakura ubuzima bwose ubwawe. Sharije ufite siza afite, mushobora guhembwa amafaranga angana. Ufite sharije ziruta umushahara, we nta sharije afite. Ngugiye kumwishima. Navuze ngo 800 murahembwa ngana umushahara rumwe. Sharije ziwe sizo ziwe, ngo byanze bikunze uramera nkawe. Mwuka wera sobanuri. Cya gatatu cyagushije abantu. Imana irambwira ngo dore byagushije abantu. Ngibi byagushije abarukuri. Juba wowe, ujuba wowe. Ujuba wowe. Nushaka kumera nk'abandi, byanze bikunze uzahumagira. Nushaka kumera nk'abandi, byanze bikunze uzahagera, uzatibara, uzandagara, uzandavura. Nushaka kumera nk'abandi, meru kwawe situation yiwawe yishere personnellement. Ibikombe niba ari bibi bisigaye, igihe kizagera ibikombe 10 bizi mu gihe runaka. Ariko ushaka gushaka ibikombe 10 igihe kitaragera, ngo nyuri zira zapanya, mu yandi magambo zira zidasobanutse. Uko niko kuri, uko niko kuri, ariko uko niko kuri, uko niko kuri rwose. Nzi abantu benshi, nzi umugabo wigeze kundegera umugore
arambwira bari gushwana hafi divorce, umugabo yanze kumugurira imodoka. Umugabo arambwira ati mama tumuku ndagura imodoka tutagira akabanza, waretse wenda nkabanza nkagura akabanza. Uyu mugore ndi kumubwira ngo tubanze tugura akabanza, ariko umugore yananiye. Umugore yasheze kandi aramubwira ati ngurira imodoka yanjye ku giti cyanjye, kandi hari yindi. Umugabo aravuga ati mama tumuku uyu mugore ntakora, imodoka ebyiri, essence y'imodoka ebyiri nzayivana, entretien y'imodoka ebyiri izavaye. Imodoka yo kujya atemberamo, ajye mu mujyi muri Simba supermarket, mbega yo kwirirwa zenguruka n'inshuti ze. Umugabo arambwira ati mama tukunde ndarushye, arambwira ati imodoka irahari. Uyu mugore yashatse lift ndayimuha, kujya muri za brother shower za baby shower ndamutwara. Koko situation urabona turi mu bukode, ndi kumwinginga ngo tugura akabanza natwe tumere nk'abandi. Yasheze ngo imodoka nkora iki, ariko kubera irari ry'uwo mugore magingo aya baratandukanye. Ntabwo byari gukunda, ntabwo hari ibintu bitakunda. Umugabo yaravuze ati ndananiwe. Umugabo akajya amubwira ati wambwa witagira n'ikimaze, kawe umaze iki? Bandi bagore bafite imodoka abagabo babaguriye, kawe uri igiki mbere yanjye uri zero, kubera ko ngo adafite ubushobozi bwo kugura imodoka. Ufite imodoka imwe, iyo modoka ntabwo ihagije muri famiye. Ikindi kandi niba mufite ubushobozi mugure 5, niba ubushobozi buhari 6 muzigure, ariko mwere kubyaza ubushobozi aho butari. Marerezoma ibijya gushya birashyuha, na nubu baratandukanye. Gatatu, kandi muri uko gutandukana barabarokore baraguye, byanze bikunze hari imiremerero umuntu akagwa. Gatatu, Imana irambwira ngo icya gatatu kigushije abarokore muri iyi minsi. Icya gatatu ndi kugira vuba, icya gatatu gitumye abarokore bagwa, kudafata icyemezo gihamye. Manque de personnalité, kudafata icyemezo gihamye. Umuntu agahora ari nyamugijya nino bacundaga n'abazunguzi. Njye nkunda kubwira abantu ngo aka gakiza karanduhishe, nta muntu wanzunguza uko ashatse, kuko njye aka gakiza naragatukiwe ndagasuzugurirwa, ntushobora kunzunguza uko ushatse. Kudafata icyemezo gihamye, barakora bicaye mu nsengero batagira ikintu bita personnalité, umutima nama. Reka nkubwire, Mukristo ajya guhaguruka agatabo k'umugenzi, yatandukanye n'umugore n'abana, aravuga ati oya ntabwo byakunda ndagiye. Umugore n'abana barahamagara, aravuga ati unkurikira naze tugende. Yatandukanye na nyamugigeni no, bageze mu isayo gahinda gasaza, nyamugigeni namuzunguza, aravuga ati ibi nibyo wambwiye. Mukristo yatandukanye na Magambo, witwa Magambo yavugaga ubutumwa bwiza yabagara ahandi, yagerwa bagaceceka kubera imico mibi, yagira ahandi akiharaza. Mukristo aravuga ati ntabwo nagendana nawe. Mukristo yatandukanye n'abitwa bamwishakira indamo, aravuga ati niba ari indamo mushaka mudashaka gakiza, ntabwo nagendana nawe. Mukristo yatandukanye n'abitwa banyira bwihone, aravuga ati niba ari ubwihone bwa basaza, njye sinagendana n'abantu batagira gakiza. Asigarana n'utwa Mwizerwa, asigarana n'utwa yasigaranye na Mwizerwa, asigarana n'utwa Byiringiro. Avuga ati ntabwo ngewe nagendana n'indaya, ngewe ntabwo nagendana na banyirabwibone ejo mutazangusha. Wabyumvise? Ntabwo nagendana na bamwishakira mubashakindamo badafite viziyo y'agakiza ejo mutazangusha. Aravuga ati ntabwo nagendana n'abamagambo bagira amagambo mu kanwa kabo ariko ibyo bavuga ntibabikore. Ubundi imvugo yakagombye kubingira. Iyo mpagaze hano mama tumukunde, nababwiye kuri itorero Shumye ikintu cyananiye kuvamo cy'icyaha sinzakibabwira, nzabanza ngisengere, ariko sinzabikoreza urusyo nanjye rwananiye kwikorera. Ntabwo byakunda. Magambo ngo nuko yarateye, yavugaga ibyo atagira, akiharaza ageze mu yindi midugudu n'iyindi mirenge,
ariko iwabo no. Mukristo abo bose yatandukanye nabo. Ako nagaki mumubone. Ningize ngo nakantu kakugiyeho. Icya gatatu turiho ni ikihe? Kudafata icyemezo gihamye. Pariso, reka nkubwire, muroko ya ikintu cyose winjiyemo, amen, uzabanza ukiyemeze mbere yo kukinjiramo. Ikintu cyose uzashaka kwinjiramo, mbere na mbere uzabanza wiyemeje kukinjiramo, nibwo uzakigumamo. Wabyumvise gera? Agakiza nakawe ku giti cyawe. Va kuri nyoko na so na bene nyoko na barumuna bawe n'abakuru bawe. Agakiza ni ku giti cyawe. Birasaba kugira ngo wongere ku mukintu wagitekerejeho, apana ibigari. Haleluya. Abafilipi bice 3:12. Abafilipi bice 3:12 ni amagambo Paulo yanditse. Aravuga ngo ndaterana ibipfunsi, aravuga ngo ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye. Suko maze gumera, suko maze gutunganywa rwose n'ibindi byose. Gusa icyo maranira no gusingira icyo Kristo yamfatiye. Abafilipi 3:12. Ngibi ikintu cya gatatu cyatumye abantu bagwa, abahanuzi bakagwa, abaririmbyi bakagwa. Erega kenshi aba tutabona, tabonye kubakira imanza wenda basengera n'ahandi, ariko bamwe baraguye. Singiye kubakira imanza, ariko wenda basengera no mu zindi nsengero, ariko baragakizwa rwose. Bazicaremo bazisengeremo rwose, bakizwe aheza ni mu ijuru. Ariko kenshi aba tutabona baba baraguye. Icya gatatu cyatumye bagwa rero, kudafata icyemezo, urazunguzwa. Icya kane, cyo umuntu uhamye, ufite personality, ufite defanda ibyo urimo bidefanda, ibyo urimo ubidefanda. Umara amaze mu yandi magambo, yibona tugeza aha presque imyaka 20 mpagaze muri ibi bintu byo gusenga, hafi 20. Utagira ngo nahuye n'ibigeragezo bike, utagira ngo nahuye n'ibicyantege bike, nakiwe intege pe, amagambo y'urudaca menshi, ariko nkayima amatwi. Kubera iki? Aho nshaka kugera ndahazi. Ibyo ndimo ndabizi, nta wabinshizemo, ninjye wabyishizemo, nabigiyemo mbishaka. Aho nshaka kugera ngize gute? Ndahazi. Urugendo ndimo ngize gute? Ndaruzi. Kane umva kantu kamanutse nshaka kubabwira. Muroko ujye umukristo udahindagurika. Aka kamanutse kanu kanya, ujye ugerageza ubu umukristo utagira gute? Udahindagurika. Nibashaka bagwe ari 15, azi komeza uhagarare. Haba mwatangiranye nibashaka bagende, wowe ubigumemo. Intangiriro y'urugamba yari yoroshye, wabonaga bitanga yari intangiriro, wabonaga bagapfa yari intangiriro, wabonaga abantu benshi mwatangiranye, ukibwira mu mutima ko muzaguma. Amen. Tubana uwacu twicaranye muri uyu muhamagaro, uwacu umwana nabyaye mu nda naho yagwa. Ntacyo bimbwiye. Ntacyo gukomeza urugendo. Ikibi nuko ntaba naramubwiriye. Naho uru rugendo rwose rwagenda, mbarahije ukuri ko Imana nsenga yamamagaye, uru ruhimbi rwose rukagenda. Kwa mbere mwabona mpagaze hano, babwira ngo mumve uko Uwiteka avuze. Ndi mu nzira yanjye nyine ku giti cyanjye, ntawe dufatanyije urugendo. Ntawe fatanyije nawe urugendo.
intangiriro ujye ndebera isaha isanga saa tanu wabonaga abantu benshi batangiranye ukibwira mu mutima mbese wirebeshejwe n'abasubiye inyuma mbese ukuba umutima n'abagwa ku rugamba oya wicika intege ngo bigukure mu bantu abatahumvise neza cyaka nimana nge ntawumvise neza wicika intege ngo bigukure mu barwanyi nta rugamba na rumwe rutagira inkomere ntabwo yankanga warangaye agakomereka ibyo biramureba umusirikare wese warangaye ku rugamba arakomereka umwanzi aramurasa effectivement umusirikare wese wavuye muri position yagombaga kuba ahagazemo ku rugamba umwanzi aramurasa. Impamvu ya kane abantu baguye reka ngire vuba ariko amasaha yanjye ntararangira n'ubundi. Impamvu ya kane abantu baguye, abantu babaye imbata y'ibyaha. Imbata y'ibyaha, ibyaha byabasa abantu. Reka mbivuge mu yindi turunire, ibyaha byabasa abantu. Icyaha byanze bikunze kibyara urupfu. Ikindi nta mahoro y'umunyabyaha, uribeshya urishuka. Ibyaha byabasa abantu babaye imbata y'ibyaha, byanze bikunze icyaha kibyara urupfu. Ubitindemo ugire gute, ariko amaherezo fin de fait kuri final ni urupfu. Ubikore kwihorere nyine. Nta mahoro y'umunyabyaha yewe ubisigirize ubihayende imazina ubyezure n'ibindi, ni hahandi hawe amaherezo y'ibyo byakubase wanze kuvamo bizakurimbura. Ntabwo mbitindaho iki ngiki. Ubyezure ubisigurure amaherezo ibyo bintu byakubase byanze bikunze bizakurimbura. Ibyaha byakubase ubisigurure ubyezure ubyeze ubihayandi mazina atari yayandi. Kaba abandi babajura ugasanga umuntu n'umujura, Imana imbabarire kwitiza iby'abandi. Ninde bigutiye kwitiza iby'abandi? Nta soni. Imana imbabarire urukundo ruke, urumwicanyi kuko wanga mwene se n'umwicanyi. Imana ikubabarire urukundo ruke. Ikigero cy'urukundo ruke ariko niki nshyira ku munzani. Ni nk'aba bandi bo murambabarira no muri kamera bambabarire abazabyumva bo mu yandi madini. Ni nk'aba bane kuvuga ngo muri purgatori ngo ni y'ibyaha bike, ngo hari purgatori y'ibyaha bikeya. Noneho ubwo natwe twajya dukora bikeya purgatori tukajya muri purgatori, ukareka gukabya ukavuga twemeze ko utuntu two muri purgatori. Ubyezure ubisigurure, ni hahandi bizakurimbuza. Nta mahoro y'umunyabyaha ndabona. Imana imbabarire kwitiza iby'abandi. Yerega nabaye mu byumba by'amasengesho uko bihana ndakuzi. Imana imbabarire urukundo ruke, kandi ubwo n'umwicanyi ruharwa. Kwicana ntabwo ari gufata umupanga gusa. Uwanga mwene se niki? Icya gatanu cyatumye bagwa. Ntabwo ari icya gatanu se, ariko abantu batangiye kumvangira n'ibandi. Udakurikiye ntamvangire. Icya gatanu, icya kane ni ububata bw'ibyaha. Udakurikiye ntamvangire rero. Siko kuri ngo mama tumukunde ngo agira amahane. Udakurikiye ntamvangire rwose. Musabwa gukurikira. Nababwiye ngo mufate book note mwandike. Ngo mama tumukunde ngo agira amahane, ngo ariko nkaburiya ngo ntabwo avuze nabi. None se umuntu ari kumvangira ngo ni cya gatatu ni cya kangahe, ubwo ari yeye? Udakurikiye rero ntamvangire.
yicecekere ngo mama tumukunde ngo agira amahane ariko ma icya gatanu haha mahane yaramamaye noneho reka nze mvuge ngo uko ameze kose nashaka amahane ariko na mahane matagatifu sikigariwe na mahane make matagatifu rwose na mahane atagatifujwe kuko iyo Uwiteka Imana y'ingabo abona ko ari amahane adatagatifujwe ntiyari kumpamagara ngo ampereze inkoni y'ubushumba kuki yimpaye se kuki yampaye inkoni y'ubushumba hari abandira badafite ayo mahane na mahane matagatifu we none kuki tahamagaye abatayafite amahane make matagatifu harejejwe Imana irayazi. Mose n'umuntu wagiraga uburakari cyane aho yagiye ku musozi yakumva biyononye basayishije akamena amabuye akayikubita hasi akameneka kubera umujinya ariko kubera ko Imana yari muzi iramubwira ngo ngwino nguha yandi ndakuzi ako ndakazi ariko nubwo gakuziho ugira umutima w'imbabazi niyo mpamvu nakubwiye ngo ugendere hagati muri bo nge n'abamara wowe uri umunyembabazi ariko ako ngakuziho iramubwira ati ngwino nguha yandi mategeko ubwo rero mahane matagatifu no kuyihanganira Yesu nashimwe gatanu we mpamvu ya gatanu baguye impamvu ya gatanu baguye bakarambarara kwishyira hejuru kwiyogeza kwihimbaza ibintu uko ari bitatu bibanziriza koko kwishyira hejuru kwiyogeza kwihimbaza ibi uko ari bitatu bibanziriza kugwa mu yandi magambo ni ijambo rivuga ngo umuntu yamaze kugeraho hagera ntaho uragera yewe yamaze kugera hagera n'umuvugabutumwa mpuzamahanga yamaze kugera hagera mama tumukunde n'umuhanuzi w'icyamamare yamaze kugera iki cyagushije benshi n'umuhanuzi w'icyamamare n'umuvugabutumwa abantu bazi izina rye ryamaze kwamamara kuri za YouTube izina rye bararizi mama tumukunde hanyuze ndakubwiye ngo iyo ugeze mu bushorishori kugwa bizakugwa nabi nangwa no kuguri hagati iyo ugeze mu bushorishori ukagwa hasi uravunika kugwa kurusha uwaguye ari hagati niba ugeze mu bushorishori danje niba ugeze mu bushorishori danje amen amen kwishyira hejuru imigani 18 chapitre 18-12 ni amagambo avuga ngo kwishyira hejuru kose kubanziriza kuko kwishisha bugufi kubanziriza icyubahiro kwishyira hejuru kwiyogeza kwihimbaza bibanziriza kuko uzi ubwenge manuka hasi gatandatu ndi kuvuga ikinyarwanda mpamvu ya gatandatu abantu baguye amen impamvu ya gatandatu abashumba baguye bahanuzi bakagwa berekwa n'abarondora bakagwa gushaka kunezeza abantu aho kunezeza Imana abantu banyemere bande se bakwemera ntiteranya we ntiteranya no gushaka kunezeza bande aho kunezeza Imana sigaje iminota nk'icumi gushaka kunezeza abantu kunezeza Imana Bagalatiya igice cya mbere umurongo wa 10 n'amagambo avuga ngo ariko noneho dushimisha abantu cyangwa se dushimisha Imana none se tunezeza abantu cyangwa tunezeze Paulo yandika amagambo aravuga ngo iyo abanginezeza abantu simba ndi mbate ya Kristo
Abagalatiya chapitre 1 murongo wa 10. Nababwiye ko mwandika mugafata note. Gushaka kunezeza no gushimisha abantu kuruta uko Paulo yandika amagambo meza mu Bagalatiya aravuga ngo ariko noneho dushimisha abantu cyangwa dushimisha Imana, tunezeza abantu cyangwa se tunezeza Imana. Paulo yandika ngo iyaba nkinezeza abantu simba ndima. Reka nze mabwire bene da, ntusha gukeza abami babiri, ntusha gukeza abami bagize gute, wanezeza umwe undi ntumunezeze. Birasaba kumaramaza ugakeza umwami umwe. Tugeze ku cyakangahe? Turenze icyo tugeze ku cyakangahe? Cya karindwi. Niba Imana ikwemera ibindi ushaka ni ibiki? Uragoragoza mu bantu, ugoragoza ibiki? Ese bantu muranyemera? Sinzi wagiye gusenga mu butayu mu buvumo yasenze neza, ariko Mana uranyemera? Naho ibyo kwirirwa wibaza ngo ariko bantu muranyemera? Ariko ye bakwemera se bakwemera gute? Ninde wemewe n'abantu? Uyu munsi ko bakwemereje bakaguhinduka. Reka mbabwire, uri kugushogagiza uyu munsi, ejo niwe ukwandagaza. Kandi ukwandagaje uyu munsi, ejo azakuvuga neza. Niko abantu bateye. Umuntu wagiye gusenga mu butayu naramwemeye, yavuze ijwi rirenga ariko ese Mana uranyemera? Muri iki gihe rero noneho twabigize rukonterere, ese bantu muranyemera? Icyakangaye tugezeho karindwi. Icyakarindwi, mutazabigwamo namwe, mutazabigwamo. Icyakarindwi cyagushije abashumba, bashumba bakagwa, bavuga butumwa bakagwa, berekwa n'abarondora bakagwa, umva bakristo bakagwa. Ibihendo by'isi Satana dushukisha akatwereka ko ari byiza. Hari impamvu itumi iby'isi bitaturyohera, twabibona tukabibona nk'ibibambwe pe, tugashinjagira dushira, nyamara tubikeneye kugira ngo tudatatira igihango twagira. Bihendo by'isi we, wagira mu mujyi Satana akakwereka akakubwira ko nawe wagacokamo kakakubera, cyangwa se wakamubonana mu bukwe ukamubwira uti wakaguze hewe, kandi wowe ntabwo ari akawe, kuko ibiri mu isi byose ntabwo ari ibyacu. Ibiri mu isi byose ntabwo ari. Pastor Hortense ni wowe wabivuze, ako ka extrait nawe urakareba, ntabwo ngiye kubinjajwa. Yagiye kubwiriza muri ADPR arababwira ati mugabanye ubusirimu, nimumara kugabanya ubusirimu mwuzure mwuka wera. Uyu munsi ni umunsi wa Pentecote, muri ku gicaniro hori waka. Ntabwo ari byo nashatse kubazanamo, ngewe umwuka nkuhoramo. Ntabwo ari kuri Pentecote gusa, umunyamwuka wese ahura mu mwuka. Ntabwo ari Pentecote gusa, umunyamwuka wuhoramo. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Pastor Hortense yagiye kubwiriza muri ADPR, nawe kukayigisituruka rebe, ntabwo ndinjajwa, ntabwo ndi kuvuga ubujajwa. Aravuga ati mugabanye ubusirimu bantu mugabanye ubusirimu mwuzure mwuka wera. Ntabwo ari njye, ni Pastor Hortense, mugabanye ubusirimu. Ntabwo ari njye ubivuze rwose. Murambabarira, pardon aya musori, murambabarira, ntabwo ari njye ubivuze. Pastor Hortense ugenda ujya kuri YouTube yaravuze ati mugabanye ubusirimu mwuzure mwuka wera. Kuko burya hari bitabangikana na mwuka wera, hari ibintu mwuka wera yanga. Nabaraka ibisa bitwaye iki? Hari ibyo mwuka wera atabangikana nabyo. Ifofera tanzi yarababwiye ati mugabanye ubusirimu nyaboneka mwuzure mwuka wera. Katugeze ku cyakangahe kivuga ngo iki? Ibihendo by'isi.
za mbuto hari zaguye ku kara, izindi zigwa mu mahwa, izindi zigwa mu nzira. Izaguye mu mahwa, ibihendo by'isi birazimira, bituma zidakura. Ibihendo by'isi yarababwiye Pastor Tarisa ati nyaboneka mugabanye ubusirimu mwuzure mwuka wera. Mugabanye ubusirimu mwuzure mwuka wera. Hari ibintu bitabangikana na mwuka wera, uko niko kuri. Hari ibintu bitabangikana na mwuka wera. Kandekera aho ngaho. Tugeze ku cyakangahe? Tugeze ku ibyo se bitwaye iki? Hari ibitabangikana na mwuka wera. Mwuka wera akakuvaho akagenda, kavuga ati mbiswa mama we reka nigendere. Iyo myitugunyuro yawe sinayivamo, reka mbiswa nigendere. Sigarana ibyawe, mwuka wera akagenda. Tugeze ku cyangahe? Cya munane cyatumye abarokore bagwa, bakristo bakagwa, abashumba bakagwa. Ibigeragezo. Ngiye kukubwira amagambo abiri ngiye kukubwira uyumva uyiteho. Nugera mu kigeragezo, ikintu cyose utagira icyo uhinduraho uzatuze. Nugera mu kigeragezo, ikintu cyose udafiteho ubushobozi bwo kugikora, icyarutuze. Kabiri, kubera ko dufite mwuka wera, ntawe ikigeragezo kigeraho Imana itamuteguje. Imana nikubwira kuri mu ishuri, icara wiga. Kabiri, Imana nikubwira ko Satani yagusabye, Imana ikabyemera nka kijya gihe cyayo, icara utuze. Ibi igeragezo nabyo bya twaye benshi. Reka ndakubwira amagambo atatu. Ijambo rya mbere riravuga ngo ikintu cyose kikugezeho udafite uburyo wakikuraho, icyarutuze. Kabiri, kuko dufite mwuka wera kandi nta rugamba rwatugeraho Imana itaduteguje. Njyewe njya gufusha umugabo Imana yantumyeho, irambwira ngo umunsi mubi uraje, ambara imbaraga ukomere ku munsi mubi. Niko Imana yambwiye. Irambwira ngo mba nkubwire mwana wanjye, umunsi mubi wasohoye, ambari imbaraga kuko umunsi mubi wahageze. Njya gufusha. Mwuka wera naza azaduhishura n'ibyenda kuba. Namaze amezi 6 nzi ko azapfa. 6 ndwaje umuntu uzapfa. Nasengera abantu ku kidendezi nkumva ijwi rimbwira ngo sengera abo barwayi ariko wowe azapfa. Sengera abo barwayi ariko wowe azapfa. Sengera abo ngabo ariko wowe azapfa. Rero bazimana ngo iri ni ishuri. Bazimana ngo Satani yansabye urabyemera, Imana izagusubiza. Nirangiza kugusubiza utuze, were gusara mu kigeragezo. Tugasare mu kigeragezo, ngusare mu kigeragezo, usare wivaneho ubunyangamugayo mu kigeragezo. Yobu yaravuze ngo naho napfa nzapfa nkiyiringiye. Tugasare mu kigeragezo ngo wivaneho ubunyangamugayo, uvuguruza ubutumwa wavuze kubera ikigeragezo. Bazimana amakuru. Bazimana iki? Hanyuma numara kubaze ni kubwira amakuru utuze, ntugasare mu kigeragezo. Ngo ikigeragezo kikwandavuze, ikigeragezo kigukoreho ubunyangamugayo, ikigeragezo. Icyenda, isaha yanjye ubundi nakagombye kuba narangije. Icyenda icyatumye bagwa bakagwagwana, ariko kubera ko nazanye ubutumwa special, ntabwo ndi kuvuga ubutumwa. Inshuti mbi, andika inshuti mbi. Saba Imana inshuti nzima, saba Imana bamwizerwa, usaba Imana babyiringiro.
va kuri ba magambo, va kuri ba nyamugigeni. Inshuti we, kandi reka nze mbabwire ku muntu w'umurokore, inshuti ni icyitonderwa. Inshuti ni iki? Icyitonderwa. Abo mugendana icyitonderwa. Mbwirwa mugendana kubwira uwo uriwe, iryo jambo ni ukuri. Inshuti mbi, bazize inshuti mbi, baguye kubera inshuti mbi, baguye kubera kompanyi mbi. Reka nze mbabwire barokore muri aka gakiza, ikintu cyitwa inshuti genzura. 10 ntabwo nabireka kandi Uwiteka yabimpishuriye. 10 mpamvu baguye ijambo rya 10. Mpamvu baguye kutamenya aho Satani abategera, kutamenya intege nke zawe. Ibigusha mama tumukunde sibyo byagusha Yosefu. Ibyagushuye sibyo byagusha. Ibyagusha umugore sibyo byagusha urugirwa. Ibyagusha umugabo sibyo byagusha umugore. Menya aho Satani agutegera. Numara kumenya aho Satani agutegera, ufokasinga aho hantu. Azi ubu rugutegereje mu by'agakiza, si rwo rutegereje wenda uwo mwicaranye n'urugero. Wabyumvise ariko? Wabyumvise? Menya aho intege nke zawe ziri, nurangiza ufokasinga aho intege nke zawe ziri. Mu yandi magambo ariho ushyira izamu kugira ngo Satani atinjize igitego. Niba uri umusore ifafera atasiyo, hari umuntu wigeze kumbwira ati nge ntabwo najya mu mihuro, ntabwo najya mu bintu by'imihuro, bya bintu by'imihuro by'amakwe. Arambwira ati kuko icyo navana mu muhuro ndakizi, rero nirinda kujyayo kuko icyo navanayo ndakizi. Urugero ntanze rurumvikana, urugero ntanze rurumvikana, urugero ntanze rurumvikana. Kuba wambwira ngo urajya muri boîte uri umusore cyangwa se uri umukobwa ngo uravayo uri intact, uravayo uko wagiye umaze y'amasaha 3, ntabwo nabyizera. Ariko nge mama tumukunde nabwo nakwicara muri Cadillac umunsi wose, navayo uko nagiye, navayo uko nagize gute. Njya nshobora no kujya muri hoteli ahantu runaka bakazanamo ibyo kubyina n'ibyo byose izisi. Mama tumukunde nakumva nkumbuye kubyina izisi, ariko wowe ushobora kugerayo bakubitamo umuziki ukumva ukozweho ukaba urahagurutse, barangiza bagafotora dusurayo wundi wo kukidendeziwe. Ariko nge ntabwo byankoraho. Ibyo ndi kuvuga byumvikanyira. Menya aho utegerwa. Cyari cyakangahe? Icyakangahe? Icya 10. 11. Ikindi cyatumye bashumba bagwa, barokore bakagwa, abanyamasengesho bakagwa. Ibyo ndi kuvuga rero byose ni ukuri, nabikabiretse kubera ko amasaha yagiye, ariko ni ukuri. Umva ibindi byatumye bagwa: kutagira ibihe byo gusenga. Andika kutagira ibihe byo gusenga. Ntaterana, ntasenga ku giti cye, ubwo sujye kuba ngo umuntu azahagarara. Ntaterana, ntagira umwanya wo gusenga ku giti cye, ugiye kuvuga ngo umuntu azakomeza guhagarara. Wimbeshya, wimbeshya. Nezane adakandagira mu rusengero, namuhamagara urumva, nyamara nta kibazo kirahari, kirahari. Yewe ijambo ry'Imana avuga ngo batarateranye bagize gute? Bararimbutse nyine. Ntagira ibihe byo gusenga. Mushumba utagira ibihe byo gusenga azakomera gute? Kiza kwibagaza ku gatuti, amazi ameza birataza kiharaza ku gatuti. Musame muri Zaburi, nta kindi azini Zaburi. Amazi ameza atatu kandagira ku ruhimbi, ari gutarasa mu mujyi gusa, mu ngo z'abandi mu bivuguto n'amandazi. Uwo n'umushumba
ibivuguto amandazi azerera mu ngo batetse inyama bagize gute bamukarangiye aririrwa bunga tazi cyaki ibibera kuri cyaki aririrwa bunga mu ngo z'abandi nk'aya mata y'ibivuguto ngize inyama barakaranze byagera ku gatuti musome muri Zaburi nta handazi iyo Zaburi nayo kwisobanura bikamunanira kora hirya ko bitahino mu ndeba ndi birenge sirafashwa nindi iri bufasha baratahana ubu birenge bwawe bakeneye kufashwa kugira ngo bahinduke baratahana ko kuri birenge ibihe byo gusenga umuntu udasenga yakomera gute hari ibintu mvuga nkumva ngiye guturika umutima wanjye ibintu mvuga nkumva ngiye guturika ubundi mu buzima busanzwe ndi umuntu uri très sociable uraseka ariko harahongera guseka nkumva biranze mezane umuntu adakandagira mu rusengero wamuhamagara nta kibazo umaze iminsi ujye mu bitazwi nta kibazo ku cyumweru umuntu ariyoroshe ku kindi cyumweru umuntu agiye muri jimu ku kindi cyumweru umuntu yaba adasenga iryo guterana ntabyo agira utagira iryo guterana wagerageza ngo iryo rukumva azarisenga kandi guterana nibyo byorohera abantu kurusha gusenga umuntu wenyine azasenga wenyine ngicyo byatumye abashumba bagwa erega nanjye ndi kwishyiramo abashumba baraguye abashumba bararambaraye yagera imbere y'abantu ngo musome muri Zaburi nayo kurisobanura bikamunanira agatangira kuvuga ibisi imbere y'abantu irambye ngo abantu bakwiye gusubira gukizwa bamenye ifo ko basubira ku musaraba baraguye ndashoje handika abafite notebook bandiki kandi wumva yumva icyo mukavuga icya kabiri babuze reka nkubwire murokore mujyanzire mu rugendo rwara mu gihugu cyo mwijuru impano iva kuri Mwuka Wera yitwa kwirinda iyo mpano niba muri wowe ijuru uzarigeramo babuze kwirinda mfite imbuto y'umwuka iva kuri Mwuka Wera yitwa kwirinda iyo mbuto niba muri wowe n'ijuru uzarigeramo babuze kwirinda abantu b'iyi minsi mu byavuga nta kwirinda mu byakora nta kwirinda aho akandagiye nta kwirinda mu makwe nta kwirinda ahantu hose nta zagarazagara imbuto iva muri Mwuka we umuntu araguhamagara akakubwira ati ibi n'ibi banza utekereze neza ariko kwirinda no kugira amakenga mana ngeyo cyangwa ndorere mana we musubize cyangwa mwihorere musure cyangwa mwihorere imbuto iva kuri Mwuka Wera yitwa kwirinda inaniye abarokore gukizwa rwose barahimbaza bakaririmba bakitanga bakagira gute ariko kwirinda birananiranye mana mbyambare cyangwa mbireke ngeyo cyangwa mbyihorere kwirirwa yiruka gusa birukankana mu bintu ngeyo cyangwa mbireke kuvuduka gusa nta kugisha inama Imana nta makenga nta gukora tansiyo ikintu abarokore b'iyi minsi babuze kwirinda waba n'umurokore ukibaza niba ari umurokore ukibaza niba ari wabundi wabonye saa 4 mu materaniro saa 10 ukamuyoberwa ku giporoso warangiza ukumirwa amen ikindi andika 10 na kangahe ijya 13 yawe muroko bano twicaranyemo hano naba mu yandi cyane igihe cyose uzicara mu rusengero ufite iyindi viziyo itaragakiza byanze bikunze ntuzatinda ko ufite indi viziyo ndibuka
umuntu twagendanye mu byumba by'amasengesho igihe kimwe yigeze kumbwira ati nta byumweru bibiri birashira ntaguze intebe za 600, kandi ubwo hari muri 2010 iza 600 ikigeni nk'iza 1,000,000, kandi nta kazi yagiraga. Kabiri, umugabo yahembwaga 50. Yari umuhanuzi nyine adukuriye, arambwira ati nta byumweru bibiri birashira ntaguze intebe za 600. Ndambwira ntese uzazivanaye. Umugabo yahembwaga 50, umugore nta kazi yagiraga. Turi ku kintu kivuga ngo iki? Turi ku kintu kivuga ngo iki banditse? Navuze ngo niba wicaye muri church n'ahandi mu nsengero ziwanyu udafite vize y'agakiza, byanze bikunze ntuzatinda kuko nubibura uzagwa, cyangwa se numara kubibona nabwo uzagenda. Yarambwiye ati nta mejyi muri birashira ntaguze intebe za 600. Ndamaze ntese uzazivanaye? Ngo nzazivana mu bantu. Yari umuhanuzi udukuriye mu bantu nyine ari guteka imitwe, bamwe ati iravuze itavuze. Dore ko abantu b'iki gihe bakunda guhanuza. Ibijya gushya bigira gute? Ubu yaraguye. Ntabwo byari gukunda. Kuko ibyo yararamiye ntabwo byari gukunda. Yarafite itama ry'ibintu, Mana y'ijuru n'isi we. Yarafite itama ry'ibintu. Kavuga ndeko wagiye buhoro koko. Kumujye gikwimaneza gutabara mwene data. Niba wicaye muri iyi ntebe ufite iyindi vision itaragakiza, ntabwo bizatinda, byanze bikunze uzagira gute? Kangire nigendere. Ntabwo kandi nakareka. Mushaka murare hano. Yesu nashimwe. 10 kangahe? Nakane. Irambya ngo mfikini cyatumye abantu bagwa. Irambya ngo n'umwuka mubi wa gifarisayo, kwishushanya no kwiyoberanya. Umwuka mubi wa gifarisayo, kwishushanya no kwiyoberanya. Maze ne mumara kwandika ni mugeri wanyu maze gusubiramo neza. Nka umunyeshuri ufata note yagira mu rwagasubiramo. Abo nibo ndi kumwe nabo. Abatabikeneye nabyo murambabarira mukanyane ku kidendezi. Uko meze kose barabicaye ku ruhimbi, hari by'Imana iri kubabwira, mukanya murabyakira. Ibyakozwe n'intumwe ibice 5 umurongo wa mbere. Ananiya na Safira bazize umwuka wa gifarisayo. Bo barapfuye birarangira barashyingura. Umwuka wa gifarisayo, kwiyoberanya no kwishushanya we ni bibi, bizagukuririra kaga. Ananiya na Safira ibyakozwe n'intumwe ibice 5 umurongo wa mbere nicyo bazize, kandi batabiriyoberanya ngo bishushanye umutungo wari uwabo. Umutungo wari uwande? Batari biyoberanya ngo bishushanye umutungo wari uwande. Bariyoberanyije kuri bagenzi babo. Petero ari mu mwuka w'Imana, ariko wabonye umuntu wiyoberanya kiyoberanya n'imbere y'umuntu uri mu mwuka w'Imana, akagira ngo umwuka w'Imana ntareba. Tino kw'Imana ibiguzi na yangaye. Umwuka mubi w'iki gifarisayo, kwiyoberanya no kwishushanya. Imana ibyagurunuka, yego yawe ibe yego, oya ibe oya. Yego yawe ibe yego, oya ibe oya. Niko umukristo wese akwiriye kugenza. Imana irambwira ngo ni imitego baguyemo baragwa. Ndashoje. Icyanyuma nshorejeho 15 15 nshorejeho cyatumye bashumba bagwa, abahanuzi bakagwa, berekwa n'abarondoro bakagwa, abakristo bakagwa, abadiakoni bakabivamo,
umva ibisubizo, andika ngo ibisubizo, andika ngo ibisubizo. Ndashoje kandi ibisubizo. Salomo hari ijambo ryitwa kurengwa. Buriya Salomo yararenzwe pe, ararengwa. Igihumbi ngo ni abasezeranye 800 ni inshoreke. Igihumbi cy'abagore nabemewe n'amategeko 800 ni inshoreke. Burya yaramaze kugira gute? Yaramaze kugira tera? Yaramaze kugira tewe? Uzirinde kurengwa. N'umwijuto yaramaze kwijuta nabi. Hari abanyarwanda bakunda guca umugani, hari ibintu umuntu akora, hari abantu ndeba kubw'ibisubizo kavuga ngo uri ari kwikungurira. Ndashoje yewe, hari ibintu ndeba nabona umurokore, nge nkunda kubaza ijambo abantu tuziranye, ariko wikanze iki? Niko nkunda kubaza abantu, icyo wikanze gitumye umera gutyo niki? Wikanze iki gitumye umera utibara amaboko ukabusigaye yagize gutya, yarafashe ahangaha akaba yaragize gutya? Wikanze ikira, iminwe ikaba yarahengamye, yaritunganye neza igororotse? Wikanze iki? Ingendo ikaba imaze guhinduka? Wikanze iki? Imvugo ikaba ibaye iyindi? Wikanze iki? Wikanze iki? Ariko agasuzuguro kakaba kabaye agasuzuguro, icyo wikanze ni iki? Ishyira hejuru yarangiza igashyira no hasi, byose irabishoboye. Nutitwara neza mu bisubizo Imana iguhaye, izagusuzugura yongera igusuzuguze. Mbibabwiriye ahangaha ndi imbere y'Uwiteka Imana ishobora byose ku gatuti. Utitwaye neza mu bintu Imana igukorera, izagusuzugura inagusuzuguze. Ndashoje irambye ngo bajyanire aya magambo yagushije bagenzi babo, nabo babandi bagihagaza birinde batagira gute batagwa. Icyambere cy'icyeyoze, fata aho wanditse. Icyambere ni ukurangara. Kabiri, irari ry'ibyisi. Gatatu, kudafata icyemezo gihamye. Kane, kuba imbata z'ibyaha. Gatanu, kwishyira hejuru, kwiyaheza no kwihimbaza. Gatandatu, gushaka kunezeza abantu kuruta ukumune. Mu yandi magambo, gerageza ubane n'Imana kuruta ukubana n'abantu. Kangahe? Karindwi, ibihendo by'isi, isi dushukisha ko ari byiza. 8, ibigeragezo, kubera kuvugana n'Imana ukaba ufite umwuka wera, nta kintu na kimwe kizagutungura. Bazimana amakuru, numara kubaza Imana amakuru tuzi. Tugeze ku cyakangaye. 9, inshuti mbi. 10, ifo kumenya intege nke zawe, ukamenya aho Satani yagutegera kurusha ahandi. 10, 11, kutagira ibihe byo gusenga. Mu Kristo udasenga udaterana kugwa biroroshye. 12, ikintu bita kwirinda. Mu Kristo wese utagira imbuto y'umwuka yitwa kwirinda muri we. Baraterana, bararirimba, baritanga, bagira gute, ariko kwirinda birabuze. Mu Kristo wese ufite imbuto yitwa kwirinda muri we, nijoro azarigeramo. 10 na kangahe? 13, kutagira. Niba wicaye mu rusengero udafite vision y'agakiza, mu yandi magambo ikintu bitwa intumbero y'agakiza, uzagwa. Kuko amasezerano natinda uzagwa, mugenzi wawe nagwa uzagwa, mama tumukunde aramutse aguye nabo bagwa. Ifa kugira intego y'agakiza. Kangahe? Umwuka mibi wa gifarisayo, kwiyoberanya no kwishushanya Imana ibyangurunuka. Ntabwo bizaguhira, ntabwo uziyoberanya imyaka 8 ngo bikunde. Umwaka wa 9 Satani azakumwaza. Ikindi, icyanyuma, ibigeragezo birababaza ariko ibisubizo birica. Imana nikugirira neza ikakuzamura, manuka hasi.
natinze. Mesaje nari mbazaniye ni ubutumwa ntagombaga gusubizayo, murihangana. Naho ntako ntaje ntabashije kwijera amasaha, naho nagerageje. Ntabwo naje ndi umuvuga butumwa, nabazaniye mesaje. Uwumva yumva icyo umwuka abwira amatorero. Amen.